Nibyo koko agahinda gakomeye cyane kaje gutaka umugabo bita Volodymyr Zelensky ni perezida w'igihugu cya Ukraine ukomeje kubona ibirimo biragenda biba ku gihugu cye ni ibintu bimuteye ubwoba ni ibintu bikomeye cyane hari amakuru yaje kugenda asohoka ku tariki ya 8 z'ukwezi kwa 7 2022 ni amakuru adasazwe ni amakuru akomeye cyane ndetse n'amakuru y'incamugongo ni amakuru yaje gushimisha perezida w'igihugu cy'u Burusiya yari yicariye aratuje ndetse n'umungeri mwiza w'ingabo ze ni ntamizi yoboye neza cyane abasirikare be bakomeje kugenda bakorogoshora ndetse banatera ihungabana rikomeye mu gihugu cya Ukraine mu gihe Volodymyr Zelensky yaje kumva yuko haje kuba hagira maneko zinjirira ndetse abamurinda bose ndetse no mu gihugu cya Ukraine akumva ko ingabo zatojwe neza zisaga igihumbi zamaze kwinjira Kiev mu murwa mukuru yihishemo ameza saga 5 intambara itangiye yaje kugira ati nubundi ubu ngubu ntacyo nsigaje ku isi birashoboka ko naba ngiye gupfa gutyo ndetse nishwe igihugu cy'u Burusiya. Ibi rero bikaba byamuteye kuba yashaka kwiyahura. Icyo tugiye kubabwira ni ikintu cyaba cyateye uno mugabo kuba yaragiye kwimanika mu mugozi. Ni inkuru idasanzwe ndetse si yose ibyutse yumva. Ikaba ari inkuru yateye abantu ubwoba. Bikaba ari ibintu rero byaje kugenda bivugwa namwe bagiye batandukanye. Dore icyabiteye rero n'icyo tugiye kugenda tukugeza nk'uko twabikwemereye ko buri kimwe cyose tugenda tukigwa inshuro eshanu ku zindi. Ni ibintu bikomeye cyane ndetse ni ibintu bigiye bitandukanye. Mama mugomba kugenda mwumvira hano. Reka nkwibutse ko uyu ari rongo cyangwa se ariyo sheni kugeza amakuru akomeye ndetse amakuru agiye atandukanye amakuru abakibako kanya nk'uko nakomeje kugenda mbibabwira mu biganiro byatambutse ko aya makuru tugenda tuyabakurikirana inshuro eshanu ku zindi ndetse ni page z'amakuru tuba tugiye kurambura ndetse icyo tugusawe ni ugukana subscribe ndi kuri iyo buto y'umutuku babyizi uko zo kazogera kuko notification cyangwa se amamenyesha by'amakuru mashyashya tubashe kuba twatohoza abigenda bikugereraho igihe Volodymyr Zelensky rero byaje kugaragarira isi yose ndetse n'ibinyamakuru bigiye bitandukanye mpuzamahanga bikomeye cyane ibinyamakuru rutura karundura byaje kwandika ku mapaje n'ibitabo bigiye bitandukanye kugushaka kwiyahura cyangwa se kugwa sumu ya panya k'uyu mugabo kubera iby'intambara iri mu gihugu cye nibwo asohoka gahagara mu itaje ndende mu gihugu cya Ukraine ndetse mu murwa mukuru Kiev kureba ndetse abona igihugu cyose cyabaye amatongo nibwo rero yaje gusubira mu cyumba cye ndetse aho abashije kuba yakihisha umugabo bita Vladimir Putin ndetse bikaba byamuteye kuba yatekereza cyane ahangaha rero uyu mugabo byakitwa nkaho yaba yahuye na toromo ikomeye cyane mu mutwe we kubona ko igihugu cyari gituwe ndetse kirimo amazu meza cyane ndetse n'ibindi bikorwa remezo bigiye bitandukanye birimo kugenda bihirikwa n'ibisasu n'ibikompara bidasanzwe by'igihugu cy'u Burusiya mu kureba akabona ko ikitwa ndetse imiyonga y'amazu ari menshi ndetse yanatekereza kugufatwa kw'intara ya Donbas mu burasirazuba bw'igihugu cya Ukraine ibyo byose byinjiye mu mutwe we ndetse yatekereza ko nta biganiro ubu ngubu yagirana n'umugabo bita Vladimir Putin perezida w'igihugu cy'u Burusiya akubera umuryango w'ubwirinzi wa gisirikare ndetse na Leta Zunze Ubumwe za Amerika ndetse uburayi bwose bukaba bumuhanze amaso kubw'ibikoresho bwabashe kuba bwahereza uno mugabo ibi byose byaje guhura mu mutwe ndetse bakaduruvayi ahitamo kuba yakifatira umugozi ndetse akaba yakimanika ibyo byose nibyo tugiye kunyura tukuramburira nkumenyeshe n'icyaba cyateye uyu mugabo kuba yabasha gushaka kwiyahura ingingo ku yindi nkuko nabibemereye ko ngomba kugenda mbibasobanurira n'abahanga rero bagiye batandukanye ndetse bakomeje kugenda bakora ubusesi bakaba batangiririye kure ndetse ibyari bigiye kumubaho n'ibi ngibi rero nkuko nakomeje kugenda mbibabwira n'amagambo akomerekeje ndetse ateye ubwoba akomeje kugenda avugwa na Vladimir Putin perezida w'igihugu cy'u Burusiya uyu mugabo akomeje kugenda yumva ni mu gihe Vladimir Putin yaje kugira ati ndabohereje nk'abasirikare banje ndetse nizeye batojwe neza mubashe kujya kuba mwakora operasiyo mubashe kureba ndetse ku kibazo cy'uyu mugabo ukomeje gushyira abaturage mu ndetse mu bibazo ibi rero bikaba byaratumye uyu mugabo nawe yumva yuko bimuteye ubwoba akumva intari ihumye ni ibintu bikomeye cyane ndetse uretse ko uyu mugabo bita Vladimir Putin ariko afatwa mu buryo bukomeye cyane ndetse uyu mugabo kumva yuko atumweho ingabo zatojwe neza aba snipers aribo bamutunzeho imbunda ibi byamuteye ikibazo gikomeye cyane ukatekereza ko nta biganiro yagirana n'igihugu cy'u Burusiya kubera yuko rero Leta Zunze Ubumwe za Amerika n'ibindi bihugu uyu mugabo bwashakaga kuba yagirana ibiganiro n'igihugu cy'u Burusiya zabashije kumwamaganira kure zimubwira yuko zitabishaka umuryango w'ubwirinzi wa gisirikare rero ukomeje kumutera ubwoba nawo ku bundi buryo bukomeye cyane akaba ari na torero ikomeje kugenda imubwira yuko mu gihe ari bwemere rero kuba yagirana ibiganiro n'igihugu cy'u Burusiya ari we yabasha guhura n'akaga gakomeye cyane
kuko ibihugu byabashije kuba byagenda bimuhereza intwaro zidasanzwe, intwaro zikomeye cyane, izo zose zikaba zaragiye zipfa ubusa nta kintu zigize zigeraho. Ibi byose ni ibintu bimuteye ubwoba, n'ubundi abona yuko gutsindwa kwe kw'iyi ntambara nta buzima zabasha kuba agifite. Uwo nta wundi ni Volodymyr Zelensky, perezida w'igihugu cya Ukraine. Uyu mugabo rero akomeje kujya mu kaga ndetse no gushyira igihugu cye mu kaga, mu gihe Uburusiya buvuga yuko nyuma y'imyaka ibiri yonyine igihugu cya Ukraine kitazaba kivugwa ku ikarita y'isi ndetse kizaba cyaribagiranye. Akaba ari ijambo rikomeye cyane Vladimir Putin yaje kuba yavuga, atahubwo mbona ikitwa Ukraine kigiye gutuma Uburusiya bwibera impaya, ntabwo bukigiye kuba igihugu. Ati kubera yuko abanyaburayi bamaze kuba bagishyira mu kaga gakomeye cyane ndetse mu kangaratete. Ibi byose bikaba byaraje kugenda bivugwa na Vladimir Putin. Zelensky rero akaba akomeje kugenda yugarizwa n'ibibazo bidasanzwe, bikaba ari ibibazo bikomeye cyane ndetse bikaba ari ibibazo bikomeje kugenda bimukomesha ku buryo budasanzwe, ndetse intambara ikabije nk'intambara yo guhindura ubuzima bwe, ndetse ubuzima bukomeye cyane bikaba bikomeje kugenda bimujyana mu kaga ni mu buryo bukomeye cyane rero. Ndetse nkuko nakomeje kugenda mbabwira amakuru y'uyu mugabo, ndetse bikaba ibyo ngibyo ari byo bikomeje kugenda bimutera ubwoba, ibyo arimo aragenda abona bikaba ari ibintu bikomeje kugenda bituma rero atekereza byinshi mu mutwe we, bikaba ari ibintu bikomeje kugenda bituma ibitekerezo bye bijya ahabi, kandi ari ibintu binakomeye cyane kubona igihugu cyari gituye ndetse gitunze ari igihugu cyabaye itongo gusa. Ubu Ukraine ibice byose bigiye bitandukanye, nta gice na kimwe kiri muri iki gihugu kitari cyaraswaho ibisasu bikomeye cyane, amazu yaraguye bimwe byarangiritse. Mu gihe rero ndetse Leta Zunze Ubumwe za Amerika n'umuryango w'ubwirinzi wa gisirikare NATO cyangwa se Vladimir Putin batamwicira, ndetse n'abaturage b'iki gihugu nta jambo uyu mugabo afite kuzababwira, akuko ibyo yagiye abakora ni ibintu bidasanzwe ni mu gihe. Kandi rero shimira kumva neza ko umugabo bita Boris Johnson yabavuye ku butegetsi, ni ibintu bisa nk'ibyamutunguye nawe, ni ibintu bisa nk'ibintu bitamushimishije habe na gatoya. Gusa icyo mugomba kumenya, kwa karindwi z'ukwezi kwa karindwi 2022 umugabo yabashe kuba yava ku butegetsi, ndetse ubu nakiri minisitiri w'intebe. Hari ikibazo gikomeye cyane Vladimir Zelensky ndetse ari akibaza nk'umugabo arimo aribaza ati se ugiye kwa minisitiri w'intebe y'Ubwongereza nazakomeza kudufata mu bitugu cyangwa se azakomeza kudushyigikira muri iyi ntambara duhuyemo n'igihugu cya Ukraine? Ni amagambo akomeye ndetse nkuko nabemereye ko ngomba kugenda mbagezaho ibyo byavuzwe n'abagabo, ndetse n'ibintu nabemereye kugenda babwira nibyo. Nitwa Vladimir Zelensky, ni perezida w'igihugu cya Ukraine. Ntabwo twishimye, turababaye koko kumva neza ko umugabo bita Boris Johnson yari inshuti nziza, yari inshuti ikomeye cyane, yatubaye hafi muri uru rugamba Uburusiya bwaje kuba bwasenya igihugu cyacu. Yego, Ubwongereza cyari igihugu cyadufashaga cyane, ahubwo ikibazo tukibaza nk'abanya Ukraine uzakomeza kudufasha. Turabyizeye ko inshuti zacu zo mu burengerazuba zigomba kudufasha. Ibi nibyo, nubwo tubuze inshuti ikomeye cyane, nubwo tubuze inshuti yadufashaga ndetse yatwerekaga ko itwitayeho muri ibibazo turimo, nizera ko n'ubundi nahagiye azakomeza kudufata mu bitugu. Igihugu cy'Uburusiya kirimo gusenya igihugu cyacu ku buryo bukomeye cyane, gusa twizeye ko iyi ntambara turimo izarangira, kandi izarangira tuyitsinze. Uburusiya burashaka ibiganiro byo kudutwara itaka ryacu.